Yego yego muvandimwe turahuza gatanu kukandi. Yego yego ijambo ni ryanyu turahuza cyane. Urakoze cyane. Yego. Nje burya rero kwa ngo twuhuza kimwe. Yego. Kugira ngo nkurikire umuntu cyangwa se numve ibitekerezo bye cyangwa kumugira inshuti nuko mbaza nkamwiga. Yego. Amenye uko ateye n'ibitekerezo bye. Burya no gukunze kera. Yego. Murakoze cyane. Yego, namurakoze. Ariko nange ndi umwe kubitanze cyangwa se kubiyemeje. Yego, gukora abaharanira ukuri batitanga batanitangira itama. Yego. Kudahemukira ruda. Kudahemukira ruda ni intego za buri muruda n'umurudakazi wese n'uturuda duto dukura tutarafatiranga mu twazifata tukaza twariyemeje gukorera inyungu za rubanda apana inyungu bwite birumvikana. Kandi yego banaraha kode. Yego. Umva ko nabaye umunyamuryango wuzuye. Umuntu afite kode za ruda aba yuzuye anujuje n'ubuziranenge yujuje ibisabwa byose muri ruda aba arimo neza wane rwose nta kibazo umukongwe. Yego. Kandi sinzi ngira nyihemukira. Yego. Ruda ntibajya bahemuka. Ruda ni inyangamugayo ryahamye. Ninahemuka inyangamugayo. Turabigisha tukabasobanurira bakatubaza ibibazo twabahaye umwanya ibyo badasobanukiwe tukabibasobanurira bakabisobanukirwa twabidefansagenda babisobanurira abandi muri make tukagira imyumvire imwe ku kintu buri kintu mu mujyi umwe urumva tubyumva kimwe nk'umuswa birumvikana. Sinzi ngira ryo ruswa rwose. Nta kurya ruswa muri ruda ntibarya ruswa ntibagira cyene wabo cyanda kuzi kana ka mama kana ka data ibyo byose ntibikunda ntibyemewe utanga serivisi kuzi n'uwutazi wese bose n'abanyarwanda bose n'abanya East Africans bose n'abanyafurika nukazagire Imbuto Foundation yivanguri rya ryose cyangwa ubuheza ubwari bwo bwose bw'abaheza nguni bakagira ubuheza nk'ubw'abakomvayeri kuri vora ubwo bahabamwe serivisi abandi bazibima. Yego. Hari amashaka menshi navuyemo. Yego. Warayasezereye usanga atari ngombwa wiyizira muri ruda uhagama muri ruda wibera muri ruda wibera umuruda n'imiryango yawe yose uyizana bibera baruda n'inshuti zawe zose warazizanye baba baruda n'abarudakazi urumva wowe ntujarajara wamese kamwe wakoze umuti maze kujya muri ruda wahise ubabwira wafashe icyemezo ntakuka muri ruda nta kundi warabaretse ukomeza wibera muri ruda kuko ruda wabonye kwizarengera bose abakuze n'abakiri bato bose haranira inyungu rusange za kiremwa muntu. Yego yego. Yegorata murakoze cyane muvandimwe rwose uri umuntu w'umugabo wagatangaza wakatarabonekaho rwose turabashimiye cyane niyo mpamvu muri ruda abantu bumva icyanga cya politiki ya demokarasi nziza kandi yihuse bakishima cyane. Politiki kabuhariwe yawe udasanzwe